bitwa igihangange kuba bashoboye kwica abanyagihugu bakabamara bitwa igihangange kuba bashoboye kwica abanyagihugu bakabamara igihugu cyabo bakagitwara bagira imyaka 400 bakoresha abanyafrika muri ubwo bukungu bwabo ubwo bitwa ibihangange ko n'abobosi ba bari twa ibihangange umucakara umva ko umunyafrika umunyamerika ari igihangange kuko niwo mukoresha aramukoresha aramwica ashakiye aramukubita uko ashatse aramugaburira ibyo ashatse ubwo yitwa igihangange reka twongere tubifurize kugira ibihe byiza mwe mudukurikiye twizere ko hamuherereye muri amahoro na batameze neza mwihangane twibutsa abatarakora subscribe cyangwa se abatara kanda kuri ako kazogera ko hasi kugira ngo mujye mubona ibiganiro byacu buruko tugishyizeho kikugera ako kanya ni mubikore mwihutire kujya mubona inkuru n'ibiganiro byacu kugihe turi kumwe na Dr. Rusa Dr. Namahoro nsaba tugiye kuganira kubirebana n'ubuhangange by'umwihariko abantu benshi bagiye bamenya leta z'ubumwe za Amerika nk'igihugu cy'igihangange mu isi abenshi mwakuze mureba filime z'abanyamerika mureba uburyo bagiye barwana mu bihugu bitandukanye kugeza ubwo tubona umuntu umwe nka barambo cyangwa komando w'umunyamerika bibuka muri Arnold Schwarzenegger ajya nko muri Vietnam cyangwa akajya mu kindi gihugu ari umwe akica nk'ingabo 10,000 zacyo Dr. Amerika yaba yarigeze ibi gihugu cy'igihangange uko ubibona cyangwa nta kandi ari mwigeze ibihugu cy'igihangange oya ntabwo navuga ngo ntiyabaye igihangange ahubwo ni ukureba ubwo buhangange ibyo twita igihangange ni ubuki niba umuntu twita igihangange ni umuntu washoboye kwica abantu benshi muribuka umuntu witwa Napoleon yaravuzwe cyane Napoleon Bonaparte igihe cya Napoleon France yasaga nk'aho uburayi bwose bwabaye France mu ntambara yarwanye izatsinzwe ni nya cyane kuko mu ntambara 80 nenye batanimwe sinuka neza 77 yarazitsinze yitwa igihangange ariko noneho byamari iki u Fransa ko amaze gutsindwa muri za treaty za Geneve ibihugu yari yarometse ku Bufaransa byose byasubiranye independence zabo ikintu yakuri u Fransa na amafaranga yatakaje na u Fransa bapfiriye ubuhangange rero kadukwiye kureba umuntu twita igihangange igituma ari igihangange ni iki kundi igihangange kubera nateye abantu nk'abarusha imbaraga nk'abica ukareba noneho icyavuyemo Amerika yabaye igihangange kubera iki bavuye i Burayi muri siyekera 15 batera kontina bita bise Amerika bonyine bica bari batuye bose 95% barabica baramara babicisha amarozi inkota ibiki barabamara barahatura igihugu bakita Amerika bivuye kuri ku mutariyani wigeze kuhagera mu gisporateri witwaga Amerigo Vespucci nuko izina rya Amerika ryavutse bitwa abanyamerika bari mu gihugu kitari cyawo ni gihugu babishe benecyo n'aba immigré numva rero sinzi aho nahe ubwo niba ubwo bitwa ibihangange bitwa igihangange kuba bashoboye kwica abanyagihugu bakabamara bitwa igihangange kuba bashoboye kwica abanyagihugu bakabamara igihugu cyabo bakagitwara barangije baraza babona kiriya gihugu ni cyiza gifite ubutaka bwiza cyane gifite resource naturelle nyinshi bati ntabwo ari twebwe twakwega exploit ibi ngibi ko icyo gihe nta mashini yari bwabe bati tukeneye abantu bagi exploit ubukungu baraza bajya muri Afrika bafata abanyafrika bose benshi miliyoni 100,000,000 udashobora kwibaza ko ari byibaza ngo kiriya gihugu Afrika ntiyari ituwe cyane kuko abanyafurika ntibigeze bagira ama limitation de naissance bagira imyaka 400 bakoresha abanyafurika muri ubwo bukungu bwabo ubwo bitwa ibihangange ko n'abobosi babo bari twa ibihangange umucakara umva ko umunyafurika umunyamerika ari igihangange kuko niwo mukoresha aramwica aho ashakiye aramukubita uko ashatse
aramugaburira ibyo ashatse ubwo yitwa igihangange. Noneho kubera nibyo byose bituma ekonomi ya Amerika izamuka, n'ubutaka hari ubutaka bwiza, habonetse abakozi bakorera ubusa bazamura n'inganda zirazamuka, bakora batangira gukora n'intwaro, nuko yitwa igihugu cy'igihangange. Nuko cyitwa igihangange. Bitujya mu mutwe ni igihangange n'uyu munsi, ntabwo kukibona irindi zina bizabagora. None doctor, ni inde wamamaje ubwo buhangange bwacyo rero? Grace ahitire kubera Hitler. Yabaye igihangange kubera Hitler. Hitler bamufashije yashenye Uburayi. Uburayi yari puissance ku buryo n'uyu munsi iba ari puissance mondiale Uburayi. Barafite experience, barafite ubwenge buhagije, niba ari puissance. Umaze kugwa, Amerika yuririyeho. Uribuka, reka ngo tujye mu bintu byoroshye cyane. Livre sterling niyo ari monnaie de France. Noneho muri 1944 Bretton Woods bahuye abekonomiste, harimo umwongereza yitwa Keynes wari umuhanga cyane, we niwe wavuze ubwa mbere dukore monnaie planetaire bayite banko. Ati kuko ntabwo ifaranga ry'igihugu rishobora kuba ijemo tini faso eternel. Waraserikiye Amerika yitwaga White, we yaje afite briefing ko ngo mukure uko ashoboye hakaba ejemo monetaire y'idolari. Aravuga ati no, bati dolari. Keynes ntiyabakomvinki, ariko bya bindi bita diplomatie de corridor, bageze muri corridor ambwira ati ariko rero Keynes, bati nta kundi byemere gutyo, bati dore Amerika niyo yadufashije yadutabaye, ati ntabwo twakwirengagiza ibyayo. Bagarutse n'abaremera habaho money, ijemo money ya dolari Bretton Woods idahinduka, iri fix yaje guhinduka muri 1971. Noneho rero ubwo ndakubwira ubuhanganye bwa Amerika aho bwavuye, ibyo byose ntibyari kubaho iyo ubwongereza butaba bwatsinzwe. Uko nabi economist wo Keynes niwe biga bose yari umwongereza. Donc Hitler yatabaho ngo iriya ntambara isenye Uburayi, baca umugongo Uburayi, ntabwo Amerika bari igihangange. Ibyo nabo barabizi ndibaza. Aho ni muri ekonomi. Mu gisirikare se gusanga birajyana, bitandukanye gute? Bitandukanye gute? Iyo utangiye kugira amafaranga, utangira kugira force security, kubera ntiwayagumana. Birajyana rwose, igisirikare na ekonomi birajyana. Uri umukene ntushobora kugira igisirikare, ntishoboka. Ubwo se urazi nk'iyo no gukora arme nucléaire, uzi ukuntu Iran iyo mihenda, uzi ukuntu plutonium mihenda, ugiye gukora mu misi do, ni ibintu bihenda cyane bisaba amafaranga menshi, n'abariya babikora bahembwa amafaranga menshi, ntabwo ari abasirikare nk'ababanyi, ni abantu b'abanyabwenge. Hari n'igihe uba burije yo gushaka umuhanga nk'ubu ngubu nka Amerika, benshi nabo yakuye mu Budage, bariya banazi babatwaye muri za naza hose, no mu Rusiya bwarabatwaye, n'abariya bayahudi bicaga hari abo bagendaga batwara. Donc byose birajyana. Hanyuma se doctor, iyo urebye ujya kumva ukumva ngo Amerika ni igihangange ahanaha, Amerika ni igihangange ahanaha, ubuhangange bwayo finaruma ko hari bamwe badutaho bati wenda hano yarashise hano iracyayoboye, ubungubu isigaye ari igihangange he? Ni igihangange mu mitwe yanyu. Ubu se ko harimo n'abantu bakivuga empire romaine, nubu baravuga ati empire romaine niyo yoboye isi n'uyu munsi, Amerika ubu ntibatandukanye na empire romaine. Nibijya mu mitwe y'abantu kuvuga Amerika niyo ya mbere mu gisirikare ku isi, wagize ngo babikura hehe? Bareba biji amafaranga ishyiramo, ayo mafaranga ishyiramo. Umusirikare w'umunyamerika ntabwo ahembwa nk'uw'umurusiya, sibyo?
umuntu wo muri seyo muri Amerika ntahembwa nk'uwo muri KGB. Abahembwa amafaranga menshi cyane, donc bahembwa amafaranga menshi cyane. Hanyuma n'ibi bya butani byose nawe amafaranga yo kuratanga muri Ukraine arajya muri bije militaire izo mfashanyo yo kuri Ukraine cyangwa ha Korea du Sud amafaranga ishyira muri Korea du Sud yose ajya muri bije militaire cyangwa ijyana kuri frontiere iriya frontiere iri frontiere iri pri militarize nta yindi frontiere irabaho iri militarize nk'iyo muri Korea zibiri amafaranga ajyayo ahemba bari abasirikare b'Abanyamerika bahura muri Korea hari 25% by'abasirikare b'Abanyamerika barahembwa numva bije y'igisirikare muri Amerika iri hejuru cyane ariko ce n'est pas dit ko ari cyo gikomeye ku isi iyo ari cyo cyari gikomeye ku isi ntabwo uburusiya bukiriho uyu munsi bwabwarangiye noneho njye sindabona n'intambara batsinze abanyamerika ntayo nzi uretse Libya batsinze hehe batsinze muri Vietnam muri Iraq naho siyo wibuke yuko Iraq hatsi harwanye ibihugu 31 n'abatalibani barabatsinze na Vietnam barabatsinze ikikubwira rero ko biri mu mitwe y'abantu bakubwira ko aribo bashatse kuvayo n'uyu munsi niba badashobora gutsinda Putin bazakubwira ko aribo bavuze ati abanyamerika bagize impuhwe bagiriye impuhwe abasivili bo muri Ukraine baraza gushaka ama justification baraza kukubwira byinshi ahubwo ati abanyamerika banze ko ba Ukraine baguma bapfa bavayo bararika Ukraine barayibwira imanika amaboko ibyo barabikubwira sinkubeshya ariko donc hari ukuntu ikintu kijya mu mutwe w'abantu bikaguma ari bikaba nka cliché cliché iraho idahinduka bikazahindurwa n'ikindi kintu indevenement nazi y'experience n'uyu munsi abanyogusida n'abanyaburayi bazi ko baracyatinya Urusiya kuva kera gutinya komunisme ntugire ngo ni ikindi batinya Urusiya kuva kera niyo tani yagiye kubera gutinya Urusiya bazi ko Abarusiya ari abanyembaraga ko nibatsinze zina ntambara za Europe nibatsinze intambara ya kabiri nibatsinze Hitler baracyabatinya bibarimo naho Abarusiya ntambaraga baba bagifite baguma bati ubwo ikikubwira ko ibyo binari cliché birantangaza kubona badatinya Chine cyangwa ngo batinye Korea du Nord kandi ntabwo Abarusiya barusha imbaraga amunavi barusha abashinwa imbaraga ariko abantu batinya Abarusiya n'ibintu byagiye mu mitwe y'abantu Chine hari umuntu witwa Napoleon niwe yigeze kuvuga ati igihe Chine izahagurukira isi yose izahinda umushyitsi mu gihe mu 1815 uyu munsi niba batangiye kujya babyibuka kuko urayibona mu minsi iri imbere Chine iraza gufata Taiwan bitanatinze nimara kandi irashyira hamwe n'Uburusiya mu kintu bita BRICS kuba ngo barizora Putin imwe nakubwiraga ntabwo bikunda none doctor muri iyi minsi muri iyi minsi ubwo twakoraga ibi biganiro bya Ukraine n'Uburusiya abantu bavugaga bati mushyigikiye Uburusiya kandi wakubwira ngo uhitemo visa yo kujya mu Burusiya no muri Amerika benshi mwahitamo kujya muri Amerika kuki ari igihugu gishamadukirwa cyane nyine abantu bakumva ko aho kujya mu Burusiya wajya muri Amerika kuko bona abantu bose niyo byaje ibintu byo kwa applying visa ba applying Amerika okay muri le quatre critères zivuga hegemon iyo irimo aspect critère limo le quatre ngira ngo naze kumwe kigeze tuma igihugu kibahijemo wiye gitaye nimwe kiba cyavuyeho ya mbere ni ekonomi ya kabiri ni militaire ya gatatu ni tekinoloji ya kane ni kiritire donc militaire deja ekonomi Amerika ndakifite nicyo gihugu kiri andete ku isi ubwo baza kumbwira ngo amadeni yacyo ibindi ntayo gifite kuva muri 2014 Chine ni iriya mbere militaire ntayo gifite uko ari egalite ari puissance d'offre ari égalité
technology nayo hari igarite ntabwo kirusha Urusiya. Criteria kirabarusha. Kiyita tiri pas la criteria russe. Petite le tiers monde. Mais tout le monde est attiré par le critère américain. Plus grandiose et vulgaire. Les prix Nobel, les grandes universités, vulgaire, Nice, Coca-Cola, donc tout s'est attiré là-bas. Donc, attirance culturelle, américaine, il a le chat bien de l'Ugoumi. Ntabwo aba atire par la culture chinoise cyangwa culture russe ou na culture américaine. Ibyo niyo mpamvu. Niyo mpamvu hariyo yaspe iracyahari. Kuki sikire je makuri icyo kintu? Oya ni nature. Donc ibyo ni ibintu biri muri les conditions de vie, mu mibereho, mode de vie. Icyo bita la qualité de la vie. Eh bo bafite la qualité de la vie. Nuko ni unoze yabo wubatse ntakunde cyangwa nuko gituwe n'amoko yose y'abantu abantu benshi bashobora kuhibona wapi ibyo ngibyo ntibana kubishye kuko naho gituwe n'amoko y'abantu harama segregation ntabwo uvuga ngo urahibona urumwirabura barakwica umwirabura mu muhanda saa yine y'amanywa ibyo ni ibintu bisanzwe ariko hari qualité de vie abantu bakumva barashimishijwe n'ibintu bihabaye ni nk'uburayi naho hari qualité de vie nta bantu benshi bari atire par la culture asiatique ni bakeya none docteur iyo umuntu avuze ngo Amerika ni igihangange ku isi umufata ute no mufata no ntabwo amurenganya niko babyumva ntabwo babyumva kuko hari ukuntu bari abantu bakuru ukuntu bashoboye kose ntumenye byinshi byabo umenye ibyiza gusa lo negatif n'existe pas chez eux ikintu kibi ntacyumenya iwabo harimo n'aba batuye batabimenye barabisha rero uwo niko ababyumva ntabwo namurenganya ni intambwe nziza rero kuri bo yo kuba nyine bamenyekanisha ibyiza gusa ibi bakabihisha ntabwo navuga ko ari ibi cyane ari byiza kuko umuntu ni uhitamo uko agomba kubaho niba ari ibyo bahisemo ni uburenganzira bwabo ubundi ibi uretse nabo gusa bo bonyine ninde se umuntu ushaka ibi bijyabona nta n'umwe gusa harimo abantu badafite ubushobozi bwo kubihisha cyo kimwe bariya bafite ubwo bwenge n'ubushobozi bwo kubihisha ubona kugira ngo ibindi bihugu bigere kuri iyo level yo kwigobotora kuri urwo rwego rwo kwigobotora iyo mico y'abanyamerika byagenda bite hari igihe bitari mbo hari n'igihe bitari ngombwa gusa kuko mu mibereho y'umuntu autonomy ni ikintu cya ngombwa si ngombwa kwibwira umuntu autonomy ni ikintu cya ngombwa bonyine bazageraho bumve ko bashimishijwe n'iwabo bashimishijwe n'aho bari utumva ushaka kujya ahandi buri gihe iyo ugifite gutyo ufite ikibazo iyo ucyumva ko kugira ngo ubeho neza ifite kuva iwawe icyo kiba ari ikibazo numva nta muntu nabigira inama ukora uko ushoboye iwawe nawe ukagira neza nk'uko ushaka ahubwo urashimishwa n'uko abantu nabo bakwifuza kuza kuba iwawe sisa l'autonomie ibyo ngibyo ndumva atari ngombwa kubyigisha umuntu n'ibintu bagombye kumva hanyuma turimo tugana ku musozi yumvise Amerika ibwira ibindi bihugu ngo ntibyubahirize uburenganzira bwa muntu nta demokarasi bifite nta bwisanzure bwo gutanga ibitekerezo bumva bari kuvuga ibiki muri ya ideologie ya domination ibyo ngibyo biba mu bihugu bitabumvira mu gihugu bashaka gukuraho nicyo bavuga ibyo ngibyo ariko nk'uyu munsi iyo mvuga Amerika ujye umfasha umyemerere bivange n'uburayi nk'uyu munsi perezida wa Cote d'Ivoire yishe umupoza we nta kibazo na kimwe gihari nk'uyu munsi perezida wa Chad ni umusirikare n'umujenerali agumye ku butegetsi nta kibazo ariko uwa Mali bariko baramupresa
naye ubutegetsi abasivili uwa mari baravuga ko atari demokrati urumva iriya demokrasi yabo ubwo burenganzira bwa muntu iyo liberté d'association liberté d'expression ni ibintu bakoresha ko bashaka gukuraho iyo we uri mu nyungu zabo ibyo ntibabireba ibyo ni ibintu namwe muzi mushobora no kuverifya ntabwo nkubeshya demokrasi ko ari limite demokrasi ko ari ideali ibaba none se ntimwabibonye igi mu matora ya Trump ikibi igihugu cya Afurika baba baragifatiye ibihano iyo kibi ikindi gihugu baragifatiye ibihano ariko kubera byabaye muri Amerika nta n'ikibazo cyabaye ntimwanabyitayeho cyane nta mukino abivuga Trump niwe ubivuga wenyine nawe ari wenyine n'abanyamerika bamwe batajya habona harimo n'abajya mu muhanda bamanifesta kontre biriya bintu bakuri Trump ariko ntabyo mubona kuko nibo amakuru mubona yo bahaye ubona Amerika izongera ikagera ku rwego rwo kubayejemo ntibishoboka hari ibintu bihinduka ntibe bigishoboka kubera nta muntu wari uzi yuko hashobora kuboneka ibihugu ku isi bigera ku 10 bifite bomba atomiki uyu munsi birahari ntabwo bari bazi ko hari izindi puissance zabaho nka Chine ngo izamuke Uburusiya bwo ni ibisanzwe bwari bunakomena mbere noneho na Brazil izazamuka na Inde pia ntibishoboka na Iran ntibishoboka ejo bundi ntibiza gutangaza na Arabie Saoudite musanzwe ifite bomba atomiki kuko ngo Pakistan na Israel bariko barayifasha 2011 n'ibindi bizi ntibizana gutangaza ubonye no muri Afurika ari bigize ni intambara irangire gusurebe iraniye mu nyinshi muri Afurika ntibyagutangaza hari igize ibihugu bifasha Afurika kwigira bombe kandi azi ko bizaba ibyo ngibyo bitari na kera n'ubungubu akume Mali ifite ni ubwa mbere zitunga ku buryo Ubufaransa ubudashobora kwibeshya gusubira muri Mali n'amabazi militeri y'Abafaransa urazi ko Mali yatwitse si ubwa mbere haba igihugu gitwika base militaire y'abanyamahanga français iri muri Afurika si ubwa mbere ni ubwa mbere c'est le début ntibirangiye ejo bundi uzumva muri Centrafrique birukanye MINISCRE ubu bari mu muhanda barabivuga buri kanya iriya MINISCRE biriya bita ari métier de la paix batamente na paix n'umunsi n'umwe aho bari mwigize bahagarura amahoro na ni bakwiye kwihindurira izina ahubwo ngo ahita rumensiye de la paix amahoro mwigeze mubona imetera n'ayahe MINISCRE ntimaze imyaka 20 muri Congo hari amahoro ahari n'uyu munsi MINISCRE ntimaze imyaka 10 muri Centrafrique amahoro ahaje ryari bazi militaire ziri muri Chad muri iyi minsi ni uko bacecetse gusa mutabivuga muri Cameroon wari Robelio kandi yashyizwe monte par les Français ntabwo izongera kuba igihangange ku isi Amerika oya byo ntibishoboka nta n'ikindi gihugu kizasubira kuba igihangange ngo kibe eje mu giteka isi ibyo ntibishoboka hari hazabaho militaritarisme nta monopolisme nta bipolarisme izasubira kuba Dr. Ricardo Suarez aha merci nakoze nakoze namwe